the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Senzu umukobwa aranuburira nuburira ubwo zauda nangere mwiyenzeho numve akiri gutinda mwitari buce musamanishi. Ala ndakumva igikobwa umeze ute se sheri iminsi myinshi Sheri none se ugeze hera Sheri nahari ibyo nabanje gukora amasuku mu rugo kugira ngo mu rugo bataza kumbuza kuza usumva nakubeshya oya ntabwo wasuzugura ababyeyi no urabizi ku gasusuzugura ababyeyi nyirayo mfite ikihe cyizere cyo kuzanyubaho Sheri ahubwo wambwira neguriye agakise hano ahubwo nizere ko harimo na ka special nabuze ariko ntiwigore nabuze amagi makumyabiri arahagije amagi makumyabiri amagi makumyabiri ko numva kandi ngo uraza uriye ariko uraza uriye inzara dore ko bavuga ngo haryoye inzara koko ewewe amagi makumyabiri nimba aribyo ko numva inkoko zikubikira mu nda arizo nyinshi tujya tubyihorere nta kibazo Sheri nta kibazo subizize kumva nta kibazo nta kintu cyabuze ariko nyine tebuke nyine nawe ariko reka ibintu by'ubunebwe ushyiremo agatege bebe si byose aho guhereza na katike kugira ngo nze kubanguka nzabona hari bise kubizi kuri ubukuru wanjye si ubungubu si ukurarara ni nk'icyumweru kamaze ngo ivuye mu rugo ngiye gukura kuko uyu nguyu we ndabona twarangizanyije halo halo bitese ni sawa amakuru yawe ni meza none se uri gukora iki noneho ko nta kintu ndi gukorara ngo nkurebe uzi undebe kandi iyo warambiye si akusubura mba nabikora ahubwo we mbwiye nta kibazo rero rero ndahari tu ahari bikabisa wazi ntari bitu ndahari ubwo nyine nanjye mukanya ndaba nkugeze nyine banza wohereza agatike kugira ngo ntaza n'amaguru none si ndaza n'amaguru kwe ese wagira uze n'amaboko ndahaguruka uze nta kibazo nuje ubwo navugaga ngo wohereze tike tike ke ndaje nyoherereze ariko nyine siripize za masa ntabwo zimenyereye oya nta kibazo rero yohereze mu kanya ndaba nkugezeho oke ntabwo nta kibazo Sheri tawa Sheri riga imodoka nazo zabaye ikibazo reka ndebe iyi ngiyi iri kuntu rukuma ndebe ko harimo umwanya ndahita nkubwira buriya saa nta kibazo ubwo ndahita nkubwira ko nawe urizi none wumva nkufitiye amakuru urabizi ko njye ahora ku muriro umva nizere ko ntagutindiye ubu ngubu umunwa wari wahiye washyiumva banza unyumve hano hari igihe igeze aho ngo uzambujije amahoro bagukunze bose si uko twabyita urukundura ukumva barabwira wa mukobwa ukunze abahungu barenze umwe rwose nta nubwo wabishobora shaka umwe wumubabarize ase wimpindurire inkuru ntugashyirwe umwe uvumba izo wenge amatsiko yawe nawe umva ko nazengeye se mukaba mutazi impaye nabuzwa n'iki kuzivuga mbwira nyine uko bimeze
ni cya cyorezo cyateye mama nigaye iminsi ngo nduwanse wanse haba batugize bamukera rugendo umva ngiye ibyo ngibyo narabikatiye kera yambwiye ngo musure ndamubaza se urwariye mu bihe bitaro ngo nze musure rero naye niba gusaba ngo basure ugiye barya amafaranga wawe bari baba se ibintu by'iminsi byawe kwihangira imirimo nubwo benshi tubinyuza mu nzira zitemewe n'amategeko niko bigomba kugenda ariko niko bigomba kugenda bariya baho bagiye tugomba kuba kandi ngo ubuze ubwenge Imana iramure cyane kudera ubwize wowe ntabwo nzabura ukumbaho hari injiji z'abahungu zikiri hano hanze umva bavuga ngo tuzabasure ngo tuzabasure wanse wanse uziko batugize bamukerarugendo ubuse niba turi bamukerarugendo bo baba bari si byo se